Reka nizere yuko umeze neza, wowe wamaze gukora subscribe kuri Sano Empire. Nawe utari wabasha kubikora ariko ukaba ugiye kubikora, nawe bikugendekere gutyo. Ni iby'agaciro gakomeye cyane kuba warasize support yawe, subscribe kuri Sano Empire. Imana ibiguhera umugisha. Abasanzwe bamenyereye Sano Empire, tubagezaho amakuru agiye atandukanye, haba mu buzima busanzwe, muri politiki, muri showbiz, ndetse tutibagiwe muri gospel na siporo. Ahabonetse inkuru aho ariho hose, Sano Empire izibagezaho mu ba mbere. Ni kuri uno munsi rero twanyarukiye mu karere ka Musanze, tukabazanira inkuru ikomeje gutera abantu agahinda ndetse n'akababaro, bitewe n'ibyabereye muri kino kigo cy'amashuri giherereye muri kano karere ka Musanze. Ibyo byose rero nibyo tugiye kuba twagarukaho, inkuru mu buryo burambuye, ndetse n'icyo ubuyobozi ndetse n'uyu mugabo watekeraga abanyeshuri wihimuye kuri diregiteri wa kino kigo, akaza kononekesha cyangwa se kwangiza ubuzima bw'abanyeshuri benshi bo muri kino kigo, icyo bari kugenda babitangazaho. Wowe icyo nagushishikariza, wowe utari wabasha gukora subscribe, ni uko wamara gukora subscribe ugakanda no kuri iyo nzogera, notification, kugira ngo tuzajye twihurira mu nkuru zigiye zitandukanye Sano Empire iba yiyemeje kugenda ikugezaho umunsi ku munsi. Reka rero nizere yuko wamaze gukora ibyo byose. Reka twigarukire ku nkuru nyamukuru iri kugenda ivugwa muri kano karere ka Musanze. Ubwo aba banyeshuri bo muri kino kigo bari bagiye gufata ifunguro rya mu gitondo, kuko iyi nkuru yabashije kuba yajya hanze kuri ino tariki ya 1 z'ukwezi kwa 10 2024. Ubwo aba banyeshuri bafataga ifunguro, nibwo résultat y'uko iri funguro ryari rihumanye, bitewe n'uko buri munyeshuri wese wafashe kuri rino funguro, uko bari abanyeshuri 100, bitewe n'uko abari bari kurira muri salle imwe bageraga ku banyeshuri 100, abo banyeshuri bose bahise bahura n'ikibazo cyo kuribwa mu nda mu buryo bukomeye. Nibwo ikigo ndetse n'ubuyobozi bwacyo bafashe umwanzuro wo guhamagaza ibitaro, baza kureba ibiri kuba kuri bano banyeshuri. Nibwo basangaga ibyo bariye byahumanye. Babajije uwabatekeraga, abasobanurira yuko ntacyo yakoze, ariko mu nyuma aza kugaragaza yuko rwose bitewe n'uko batamwishyura yihimuraga, ariko rwose atari azi yuko biri bugere kuri ruriya rwego, kuko yumvaga yuko wenda biri buze kuba ari ibintu bitoya, ariko bitewe n'uko abanyeshuri bamwe na bamwe byabagizeho ingaruka cyane, uyu musore akaba ari mu nzego zishinzwe iperereza, RIB, ndetse akaba agaragaza yuko rwose ubuyobozi bwa kino kigo butigeze bumwishyura umushahara w'amezi 3 yose.